Ok. Donc, Nicolas Matembe, Soumiro, maintenant nous avons libéré Alimbom. Et nous demandons à la population de regagner leur domicile. Donc venez, nous sommes vos frères, nous sommes à Alimbongo, nous sommes vos frères. Venez, Mukuye, population Mukuye, Murutie, tuko bandugu yenu, tunakuwa kwa juu yenu. Kujua kwamba Tshisekedi ni adui ya Wakongomani, ni adui ya Wakongomani. Sasa tunasema nini? Population, kujua kwamba movement chama yetu ni chama ya raia. Kama utaongeza kitu kidogo tena. Nasema wenye tuko munyumba, wenye kunyumba, basiogope, batoke, bafanya kitu yako, ndio nataka kufanya. Na wenye biko anakimbia bavujie, tuko basizeni sasa ndio uje nasema hakuna kitu baya yote. Tuvujie sisi kote hapa. Asante. Nchi yetu. Sawa, asante sana. Asante. twafashe twinshi hari na mapu ngira ngo nagiye mubona igihe ibi ngibi byabaga bitarandikwa twari tumaze gufata za Alimbongo bayifasha hagana saa 4 za mu gitondo. Matembe bari bamaze kuyifata, Kasenge bari bamaze Alimbongo bari bamaze kuyifata, Kitsambiro bari bamaze kuyifata. Hariho n'akandi gace kegereye muri Rubero aho hafi, nkeka yuko bafashe mu kanya mu gihe bari bamaze gushyiraho akadomo. Ngira ngo ejo dufite space zaba yatumiye abatumirwa bafite amakuru, tuzamenya byinshi muri iyo space. Zaba sindamenya isaha nyirizina, ni hagati ya saa 7 na saa 8 mu masaha yo muri Amerika, azaba muri Eastern Time. Rero wenda ayandi makuru tuzayamenya muri iyo minota, ariko kugeza ubu ngubu njye nayo ngayo mfite. Murakoze. Kuri update waru kudapitinga yuko M23 ishobora kuba ariyo iri kugenzura Alimbongo. Twibutse ko Alimbongo niyo yari ifite ibirindiro bikomeye cyane bya birimo General Chiko na General Kabunda yakwibura n'urugamba rwa rumaze iminsi 14 mu by'ukuri bari muri sharing, ndetse n'urugamba rukomeye cyane muri abice rumaze kuvuga bya Matembe. Ubwo rero twakwibutsa ko M23 intare za Sarambwe arizo ziri kugenzura biriya bice byose zafashe kuri uyu munsi, nyuma n'ubundi yo kwiyenzwaho na Chiko niwe wari uyoboye urugamba, akacika kiruka agahungira za Rubero, na Kabundi we rero nk'uko mwabyumvishe yaragiye gutabwa muri yombi. Icyo twakwibutsa nuko urugamba rwa M23 uyobowe n'umujenerali w'indwanyi cyane bita Baudouin Ngaruye, bakaba barigeze guhura n'ubundi mu gihe cya CNDP, ubwo Chiko ari ku ruhande rwa leta na Baudouin ku ruhande rwa CNDP barwana mu bice bya Zabihambwe. Ubwo rero bari kumvana imitsi, n'ubundi uyu munsi babaye nkaho umugabo yigaragaza. Coalition ya FARDC iri kwirukira muri Rubero, ariko amakuru atugeraho nuko intare za Sarambwe n'ubundi umwanzi zakomeje kumukurikira, zirarenga Alimbongo zimukurikira muri Rubero Centre. Ubwo rero nyuma y'amasaha cyangwa ejo dushobora kumva andi makuru atandukanye n'ayo dutanze muri uyu mwanya. Ikindi nuko ikirere mu by'ukuri kiragaragaza ko umuyaga mwinshi uri kwerekeza muri Rubero Centre, cyane cyane ko ibo bamaze kumenya ubwenge, imirambo cyangwa se n'abarwayi bari kubamanura epfo muri za mu wundi mugi i Butembo, kuko barazi neza yuko intare za Sarambwe zibakurikiye zishobora gufata umugi wa Rubero Centre isaha n'isaha. Nguko uko flash d'information byifashe cyangwa se breaking news ku bijyanye n'urugamba rwari kubera mu majyaruguru muri za Rubero cyangwa se Kivu Nord. Ukunda update gusumbya analyse, munyemerere gatoya twatu message twabazayirwa tutaruduherutse tubanyuriyemo gatoya. Flash Axe Matembe plus de
87 morts au moment où je vous communique. Igihumbi ba FARDC bakomeretse, ndi kugerageza kubishyira mu Kinyarwanda, na coalition ya Kinshasa batangiye kwirukira muri Rubero centre. Ati nkuko akunda kuvuga akajambo bate a suivre, ati twitega ibikurikira cyangwa se dukomeze tubikurikirane. Akandi ka message karaza ngo AFC en progression vers Rubero. Je viens d'appeler ma tante Anduluma qui me confirme la prise d'Ali Bongo par l'ARC. Ati Alliance Fleuve Congo bari kwerekeza i Rubero, kandi maze guhamagara tante wanjye, shangazi cyangwa mama wacu, anyemeje ko, ambwiye ko M23, ingabo za M23 zimaze kwigarurira Ali Bongo. Au même moment, nos compatriotes fuient le village de Vitsolovia dans le Rubero. Aka ni agace kari mu birometero 2 cyane ujya Ali Bongo. Ati nako kari kamaze kwigarurirwa n'intare za Sarambwe. Hepfo indi message iravuga ngo l'ennemi vient de récupérer encore une fois Matembe. Mwibuke ko ini ya Matembe yari maze iminsi ibavugisha cyane, ati twabirukanye, ati Matembe twayigaruriye. Ahangaha hari message ivuga ko rero intare za Sarambwe zamaze kwigarurira Matembe yose, kuko basangiye igice bura, nubwo ba muyayiste bavugaga ko rwose Matembe ari yabo, ariko bari bayisangiye. Hepfo aha bari gutabaza nyine, ngaho kugira au lieu de donner les munitions, kugira ngo batange intwari ku Wazalendo na FARDC, ngo FARDC bahisemo préfère gufata depo y'intwaro bakayitwika kugira ngo itaba récupéré na aduyi wabo. Bita aduyi wabo rero ni intare za Sarambwe. Urumva ko bwana Kivu baracyari mu gahinda kabirukankije ku cyumweru. Hepfo Igiswahili kingora cyane, ariko nawe yacyanditse nabi, aravuga ngo njo ukweli master depuis 4 heures ni moto sur le feu. Orie babapatie munitions Wazalendo comme Akasando Erwindi banalunguza depo zabo na munitions yote juu adui asizilekipere, puis banatia mikia entre jambe ela ati bashize iwe afashe nk'imbwa ngo ahubwo ngo bahereze Awazalendo intwaro niki, ahubwo batwitse depo yabo kugira ngo idafatwa n'umwanzi ari we M23, ahubwo bahita banasubira inyuma biruka bashize umurizo hehe hagati y'amaguru niki. Ubwo bura nka bashantari bakuriye mu Bujumbura bazi Igiswahili cy'abasirimu, ubwo babyumvisha. So ubwo rero hepfo ngo ni kaga siri navuze, kaka village Vitsolovia, un village situé à 2 km d'Ali Bongo, vient de tomber entre les mains de Rion. Le FARDC sont en monde repris stratégique. Ati bari gusubiramo inyuma mu buryo buri stratégique, ni terme akunda gukoresha. M23 ugire gutereko mufite ubwoba. M23 ndabizi, ndi kubona muri gutitira, amaso yabavuyemo. Hano hari udusore natangiye kuducisha mu ijisho, natubonye ubu two dusore ngo twaje kwandika weho umuturage waje hano mu nama, nabacishije mu ijisho kare. Muranyumva neza? Muranyumva? Ariko ndababwiza ukuri, mu minota mikeya ndakubwiye ngo biruke ubisige hano, ibitari ibyo birakubyara amazi nk'ibisusa. M23 muhumure, ntabwo M23 igiye gusubira inyuma nka bya bindi mwari muzi. Muranyumva neza? Abaturage muranyumva? Na amaso yabashizemo nabibonye, ariko ndababwiye ngo mugirire icyizere M23. Muranyumva neza? Ndageze hano tubajije abashefu, mbaza shefu wa mbere gararwaye, mbaza wa kabiri gararwaye, ndangije mbaza uwo nabajije uriya amazi. Ariko iyi ndwara yaziye ku bashefu gusa. Shefu
muhumure, ntabwo twaje tuje gukuraho ubuyobozi, ahubwo tuje kubukomeza. Muranyumva neza? Muranyumva neza? Ntabwo twaje gukuraho ubuyobozi ngo buriya ngaje hano ngo bakabimenya ngo barara bamwishe. Ndabarahiye ukuri, ntabwo bizakunda. M23 ngiye kubasaba akantu gato. Muranyumva neza? Nshinzwe mobilisation, sensibilisation na recrutement. Muranyumva neza? Muranyumva neza? Ngiye kubasaba ijambo rimwe. Mugiye guhanga amaso hano, buno buhungu buri bwana bwacu. Mubabwire ngo umuturage wa M23 yitwa Ntunkoreho. Muranyumva? Murahanga amaso hano. Muvuge ngo umuturage wa M23 ni Ntunkoreho. Mugira gutya kandi. Twagiye. Musubiremo cyane. Umuturage wa M23 yitwa Ntunkoreho. Muranyumva neza? Aha, ni Ntunkoreho kuko ni mwebwe agaciro. Ni mwebwe toromarine yacu. Muranyumva rubyiruko? Ababyeyi muratwumva? Ni mwebwe mari yacu. Muranyumva neza? Aha, ubu ndabizi ndi kureba bamwe mwandakariye aho kugira ngo mwumve icyo ndi kubabwira, ariko mwahanze amaso kino kinuza cyanjye, kino gipankarite, buriya ngo ni umututsi. M23 M23 iki kinuza ndi kubona mwakitayeho cyane ngo ubusagari kuvuga iki ka uriya mututsi. Mu bwonko bwanyu muracyumva ko umwanzi wanyu ari umututsi? Reka mbabwire ko umwanzi wanyu ari bano bana bano muvukana. Muranyumva neza? Nta hantu muhora mwumva buri munsi bishe. Buri munsi bishe abakecuru b'abana bene nyina iki. Ariko mbaje bajije buriya bari abana hari icyo mugipfana? Hari icyo mugipfana? Hari icyo mugipfana? Ko mbona ufite ubwoba cyane. Nta cyizere ufitiye M23. Oya ndeba. Gira icyizere, tugira icyizere. Sibyo? Tugirire icyizere. M23 ndabiza kugira ngo muhanga amaso ibyo ndi kubabwira, ariko bura muri kureba kino kintu, kino cyanjye kibora, kino cy'igipankarite. Kino kirabora, ariko ndagira mbabwize ukuri yuko isano dufitanye iruta ibyo uri gutekereza. Muranyumva neza? Hana moko yarababase, ibintu barimo ni ibintu by'amoko, amoko, umuhutu, umututsi. Ibyo bintu imbere ya M23 n'umwanda. Muranyumva neza? M23 nagari y'abatutsi nkuko mubizi. Muranyumva neza? M23 nagari y'abatutsi ni y'amoko yose afite intego iyi imwe, kwishira ukizana. M23 uraharanira kwishira ukizana. Ejo utazakomeza uri umuhutu ariko uri kugera hariya kugira ngo hatambuke, ngo birasaba ngo wige igiswahili, wige kuvuga myatsiki ngo kugira ngo hatambuke. Kubera iki? Iyo ngoma muracyayikeneye? Iyo twe niyo turwanya. Ubu umuhutu ibyo ntabwo bikenewe. M23 niba munyemera muragira gute? M23 tutizange mbere yuko ubu umuhutu, mbere yuko ubu umututsi, mbere yuko ubu umunyanga na ya moko yose za satani zose zidafite umumaro, mbere ya byose uba umukongomani. Muranyumva? Uwo mukongomani nibyo bikenewe byonyine, aho iby'amoko twarabirambiwe, tumaze imyaka myinshi mu ntambara. Muranyumva neza? Umukongomani, kuko n'umukongomani ntuzareba kino gipankarite cyanjye kino ngo no mututsi ngari kuvuga ibi. Muranyumva neza? Ahubwo tuzabana dukundana. Muranyumva? M23 kubabwira nabi, kubigisha urukundo. Aha, icyo kivuyeho. Message yindi ndi kubaha, nshinzwe kwakira abanyatura, nshinzwe kwakira exfare bareba mu Rwanda babandi bababibyemo kino kintu bita amoko. Muranyumva neza? Iyo tugiye rero wambaje, iyo tugiye nko mu mibare, wenda nakwifashisha imibare y'imyaka 5, imyaka 5 y'ingengo y'imari, 2019 2020,
abakobwa basambanyijwe ubwo ni victime ni 4,159. muri abo ngabo hari harimo 960 batwise bingana na 23%. umwaka wa 2021 biba 5,676. abatewe inda baje ari 379. umwaka wa 2021 22 4,777. abatewe inda baza ari 242. umwaka wa 2022 haza ari 4,915 harimo 1,324. umwaka wa 2023-24 ndavuga ingengo y'imari 4,000 by'abana basambanyijwe 646 harimo abatewe inda 1,067. Iro uko zijanisha usanga mu bana basambanyijwe 24.7% nibo batewe inda. Abo nabo mwakurikiranye ibibazo byabo? Abo nizo kese twakiriye. Ariko tibagije nuko hariho n'abari mu giturage cyangwa se batareze bari no mu mujyi ariko batararega. Batareze. Izi ni kese twakiriye kandi nibyo navuze nti hariho societe igitorera igifite ya tolerance idaha agaciro usanga bahishira iki cyaha cyo gusambanya abana ndetse hakazamo n'ibintu byo kunga. Turi muri societe igifite ikihanganira niko navuga ikihanganira idaha uburemere icyaha cyo gusambanya umwana nk'uko gikwiriye. Biratangaza iyo ugiye kubona ugasanga umubyeyi w'umwana niwe wagize uruhare rwo guhisha ngo ko umwana we yasambanyijwe, ngo ugasanga imiryango yombi, umuryango wasambanyije n'uwasambanyijwe wahuye ngo bamucikiro. Ibyo ni ibintu usanga biteye n'isoni ndetse niyo tubafashe turabafunga kuko icyo ngicyo ni icyaha cyo guhishira icyaha cy'ubugome, kutamenyekanisha icyaha cy'ubugome. Ni ukuvuga ngo biradusaba gushyiramo ingufu twubake societe ifite zero tolerance, itihanganira icyaha cyo gusambanya umwana, ubibonye wese agakomera.